yasashimwe bene data komu dukurikiye ku migabane itandukanye turabasuhuje mu izina rya Yesu mwese mwese Imana ibahemigisha mu izina rya Yesu tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana ijambo hano tubona muri Matayo ibice bitandatu umurongo wa cumi no tugiye kuvugana ariko mbere yaho tubona dusenga Imana kugira ngo Imana ituyobore mu ijambo ryayo yego reka dusenge Mana turagushimye kuko uri mwiza kandi ubereye amashimwe igihe cyose kuko uri Imana ikora ibyiza ukora ibyiza byo gushima igihe cyose Mana ni nayo mpamvu tuzabema kugushima kuko urabikwiriye turagushima rero uburyo ubana natwe turagushima uburyo uturinda uburyo urinda bene data mu mpande enye z'isi Mana turagushima kuri mu ruhande rwacu turagushima kubereye maso abagutegereje Mana turagushima ko uri Imana isoza ibyo yavuze Mana turagushima ko ijambo ryawe rikurikirana imyaka n'imyaka Mana turagushima ko uvuga bikaba wategeka bigakomera uri Imana ishobora byose niyo mpamvu tukwiringira kandi igihe cyose Mana tuzahora tukwiringira kuko ntaguhinduka abantu barahinduka isi yahinduka ariko Mana we ntaguhinduka uhora uri mwiza ibihe bidashira uri Imana y'urukundo rwinshi uri Imana y'imbabazi niyo mpamvu Mana natwe kuba muri we bitunejeje Yesu kugukurikira bitugwa neza kuko uri umwami mwiza uri umwami w'amahoro rero tugiye kuganira nawe neza ku ijambo ryawe umwami turakwinginze ngo uze ubane natwe aba ari uvuga ibyo ushaka ubwoko bwawe bumenya menye Mana twebwe duce bugufi tukubera ibikoresho uvuge nk'Imana kandi ijambo ryawe uzurisurisha umurava wawe mwami Yesu Kristo icyubahiro cyawe kiganze si kuko uriho urakomeye n'ukuri amahanga yose ajya abona gukora kwawe urakoze rero ngaho igaragaze muri byose byose tubisabye mu izina rya Yesu amen amen urakoze cyane gusenga amina cyo gusoma abantu tugakomeza Matayo ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo igice ni cya gatandatu umurongo umwe wa cumi aranditse ngo ubwami bwawe buze ibyo ushaka bibeho mu isi nk'uko biba mu ijuru amen amen amina ubundi iri sengesho ni isengesho nyine yasigisha abigishwa be ni isengesho tuzi mu mutwe ariko ni isengesho ririmo ibintu byose bikenewe kugira ngo umuntu uri senze aba asenze isengesho ryuzuye ni isengesho ryuzuye ririmo ibintu byose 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 Imana ibikeneye kugira ngo umuntu aba asenze neza ariko tugiye kuvuga gusa kuri umurongo wa cumi ubwami bwawe buze ibyo ushaka bibeho mu isi nk'uko biba mu ijuru nishaka ndatsindagira ahangaha hanyuma ngo ibyo ushaka bibeho mu isi nk'uko biba mu ijuru niho tugiye kuvugaho muri aka kanya aya magambo nyasoma mu kanya nasanze harimo ikintu gikomeye cyitwa ubushake bw'Imana icyo Imana ishaka ikiri ku mutima w'Imana ikintu kiraje Imana ishingiye ikintu Imana ishaka ko cyagakozwe ikintu Imana yifuza kubona kiri gukorwa ikintu Imana ibona ko kihesha icyubahiro icyo kintu ubushake bw'Imana aha ngaha baje kuvuga nk'uko biba mu ijuru ushatse wabyumva gutya nk'uko bibaho mu ijuru ubushake bwawe nk'uko bibaho mu ijuru nk'uko bwubahirizwa mu ijuru bwubahirizwa na hano kuri iyi si ubundi Imana siyo ikora ibintu byose byanze bikunze Imana ikoresha abantu Imana ituma abamarayika bagakora ubushake bwayo mu ijuru ho baranabivuze hano nyine ko ubushake bwayo bukorwa 100 bukorwa ijana ku ijana mu ijuru kuko nyine nta n'agasuzuguro kabayo nta bigometse bariyo wari wabigerageje yaraciwe sinari urimo uvuga mu ijuru hariyo abamwubaha gusa Imana ifite abayubaha gusa mu ijuru ariko muri iyi si harimo abayubaha
n'abayisuzugura yego ariko ku bushake bw'Imana nuko abantu bose barekuye kuyubaha kandi abantu bose bakora ubushake bwayo ariko hariho abatakora ubushake bwayo ariko Imana yashaka ko ubushake bwayo bumenyekana kandi bugakorwa kandi bugakorwa nawe bugakorwa nanjye ubushake bw'Imana nkuko bwubahirizwa mu ijuru no kuri iyi si bwubahirizwe niyo mesaje Imana itumye idutumye twebwe kuri radio kuri Kwizera Yesu TV kugira ngo tumenyeshe isi ko Imana ishaka ko ubushake bwayo bukorwa hano mu isi nk'uko bukorwa mu ijuru cyangwa se kabizane kuri wowe Imana ishaka ko ubushake bwayo wowe mwene Data uri kumva ijambo ubushyira mu bikorwa ndetse nk'uko bikorwa mu ijuru abakozi b'Imana Imana yadutumyeho ngo tubabwire ngo irashaka ko ubushake bwayo bukorwa hano mu isi kandi ubu ngubu nyine nk'uko bukorwa mu ijuru abahawe inshingano umurimo w'Imana Imana yadutumyeho ngo tubabwire ngo ubushake bw'Imana bukorwe nk'uko buri gukorwa mu ijuru nategereje amagambo ubundi ababyeyi kanagurugira ku babyeyi n'abana babo nta kintu cyiza nko kubona umwana wabyaye agerageza kumenya ubushake bwawe cyangwa se ibyo wifuza cyangwa se ubushake bwawe akabumenya kandi akagira ishyaka ryo kubushyira mu bikorwa nubwo wanapfuye niyo mpamvu n'ababyeyi bavuga bati ndashaje ngiye no gupfa ariko inyuma yanjye nsize abana bazashyira mu bikorwa ubushake bwanjye bavuga bati ndapfuye ariko nsa nkaho ntapfuye kuko nsize inyuma ingabo zanjye nsize inyuma abana banyumva nsize inyuma abana bazashyira mu bikorwa ibyo bazi ko nkunda ibyo bazi ko ntekereza ibyo bazi ko nshaka bajya bakunda kubivuga nk'iyo umuntu yapfuye cyangwa se nk'uko bivuga bikunda kuvugwa n'abana bababaye birumvikana umubyeyi yapfuye ariko mu buryo bwo kumuherekeza no gushaka kumuherekeza neza no gushaka kumuherekesha amagambo meza kenshi bakunda kuvuga ngo ikivi usize tuzacyusa nibyo ushaka kuvuga yego ibyo ni ibintu binezeza umubyeyi akavuga ati ngeze mu zabukuru ariko neza batangiye kinariho hari imishinga natangiye hari ibyo abana banjye banaga nakoraga ariko mu by'ukuri imyaka iri kunsiga ariko nubwo nzaba ngiye bazasigara bishyira mu bikorwa nzasa nk'aho ntapfuye kuko nsize inyuma ok bikunda gukorwa mbo reka tujye nko mu bantu bakomeye tuvuge niba umuntu yari ashinze kampani iyo apfuye kampani irakomeza igakomezwa n'abasigaye yego ngiye gutanga urugero rw'umuntu umwe wapfuye ariko yari umukozi w'Imana ukomeye cyane ariko apfa yishimye kuko reka ntange urugero kuri Dawidi yenda ntabwo mvuze ngo tumwigane byanze bikunze ariko ndi gutanga urugero rw'ubushake bw'umubyeyi isano rufite n'icyo umwana yakomeje gukora n'igihe umubyeyi aba atakiriho Dawidi ajya gupfa yibutse umuntu witwa Shimeyi wigeze kumutuka Dawidi yari umwami w'intebe wa Isirayeli muramuzi noneho akora ibintu byinshi ariko agiye gupfa yibuka ko Shimeyi yamututse kandi ku byose aho bigeze ntacyo kimutuka agiye gupfa rwose byarangiye ariko yibuka ko asize umuhungu we witwa Salomo uzamusimbura ku bwami kandi yibuka ko Salomo ntacyo atazakora ngo ashyire ubushake bwa se mu bikorwa yego avuga ati rero umwana wanjye Salomo igihe rero namubwira ati ubu ngiye gupfa ariko hari umugabo witwa Shimeyi uramwibuka nawe Shimeyi shaka yarantutse ampindura ico rwose imbere y'abantu ndi umwami kigeze sinamwishe ntabwo namutwaye ariko byarambabaje none rero mu by'ukuri njye nyagahinda ukuntu yantutse mpfuye nkibabaye yarampamukiye yarasuzuguje
yampindiye rwose mbwa imbere y'abantu n'ibintu bazajya bavuze ati wabwo hari ibintu nk'ibyo none shaka umwana wanjye Salomo ndapfuye rwose birabonaga ko ngiye gupfa mu mwanya rwose mutoya ariko n'ubu ngiye gupfa uze bukeye ukibuka mbese bakavuga ati shaka njye ntacyo ngikoze ariko urahari rwose agahinda mbese ukuntu yampemukiye ukuntu byambabaje niba utanabyumvaga nziza mbikubwiye umenye ko rwose mpfuye nibuka ko Shemeya yantutse ubwo rero nibyiza utakiriho shahu uzabe ukuntu rwose uzankorere rwose kuri Shemeya Salomo yari umunyabwenge nk'uko nyine tubizi aravuga ati ibyo papa abwiye nzabikorera ko nzakoresha ubwenge kuko mu bintu byaranze Salomo harimo ubwenge aravuga ati ntabwo mfata inkota ngo mpite nica Shimeyi ngiye ngiye kumuha amabwiriza ndamuha amabwiriza ko hari imbago atagomba kurenga ntabwo yamufungiranye mu nzu mushyize ahantu hanini cyane azisanzura ariko ntarenge iyo izo mbago z'aho hantu naramuka zirenze ntazabe mugenda mwishe kuko nawe icyo yakoze arakizi yasuzuguriwe umubyeyi yandikiye umubyeyi ari umwami none umubyeyi wanjye agiye gupfa cyangwa se yarapfuye ngo rero Shimeyi mu bwenge Imana yampaye ndakwishe ntabwo nyishe ndagukubise ntabwo nkubise ntuzagire ayo mipaka ntuzagire ziriya mbago ariko Salomo yari azi ko mu by'ukuri ndarishimye kuba Salomo atanyishe ari umwana wa Dawidi mbega ukuntu ngira ubuntu nuko ariko nyine Salomo yari azi ubwenge cyangwa se Imana yaramuyoboye aha ngaha umuntu yavuga yenda n'ibintu byinshi ni isomo ubwaryo buriya navuze ko Imana yakunze umuntu igenda bajya n'ubushake bwe nk'uko turi mu gusoma hano ikamushyira mu bikorwa bibaye ngombwa rwose buriya Imana yahoreye Dawidi kuko Shimeyi yatumaga umwami wimitswe n'Imana mu by'ukuri Shimeyi yatutse umwami wa Isirayeli yatutse umwami wimitswe amavuta y'Uwiteka ntabwo bavuga ngo watuka umuntu wimukije amavuta n'Uwiteka ngo uve Uwiteka arakwishimira rero mpamvu mbwira abantu mujye mwitondera abakozi b'Imana yenda bose azi ko batunganye ariko niba n'umuntu ari umwuka w'Imana ari umukozi w'Imana ujye witondera kumutuka no kumusuzuguza no kumwandarika kuba ari igihe Imana ubwayo ariyo yagukubita kuko umukozi w'Imana iyo ahagaze mu mwanya neza w'ubukozi bw'Imana nyine hari igihe Imana ishobora guhorera umukozi w'Imana mu gihe umuhemukiye bibwira ko yemukiye umuntu kuko Imana niyo ije ikagukorera ikintu kikwereka yuko wakosheje ubwo rero Salomo abwira Shimeyi ati sinkwishe ariko uzitonde ntuzarenge imbago amubwira hariho rwose amusubiramo ati wamwumvise aho utagomba kurenga ati nawumvise nyakubahwa ati ahubwo kuba nyagasani ati kuba utanyishe rwose ati ntabwo uzarenga aho hantu umunsi waharenze ati rero umunsi waharenze ntuzagikina ntacyo gutwara ntacyo ubwo umunsi wareze izo mbago ikizakubaho ntuzandenganye ngaho genda Salomo mu bwenge bwe yigira mu mirimo ye y'ubwami akorera ibisanzwe bya buri munsi agiye kumva abantu bamubwiye bati wowe dushimeye wavuze cya gihe ngo ntazarenge za mbago yazirenze rwose yahatambutse ubwo mu byageze gute ngo Shimeyi ngo abagaragu be ngo sezano ukuntu bamucitse ngo bajya babiri bajya hirya y'izo mbago nyine Shimeyi ati kuba basuzuguye Shimeyi agira umujinya n'ukuntu abagaragu be bamusuzuguye abakurikira kugira ngo abagirire nabi kuko bamusuzuguye abakurikirane ngo za mbago azirenze bigera kuri Salomo bati mumuhamagaze rero mumuhamagaze Shimeyi niyo namwihanagirije sinamwica mubwira ko atazajya azira mbago none yazirenze kandi amubwiye ko nazirenga no gupfa azapfa ubwo Shimeyi yapfuye nyine muri ubwo buryo azi ko yareze izo mbago ariko ndashaka kuba nyine ko Salomo yashyize mu bushake
yashyize mu bikorwa ubushake bwa se Dawidi Dawidi atakiriho yapfuye ariko ubushake bwe bushyirwa mu bikorwa n'umwana we Shimeya yapfa Dawidi yarapfuye mbere ariko umuhungu we wa Dawidi nyine asohoza cyangwa se ashyira mu bikorwa ubushake bwa se Dawidi ubwo rero twabaye nyine ku ubushake bw'umubyeyi ku bana be nabyo biba ishema bibumunezero ku mubyeyi yabona abana be babona ubushake bwe kandi akabona bitabiriye ubwo bushake cyangwa akabona bishimira gukora ibyo yakoraga ndavuga ibyiza binezeza umubyeyi ubwo rero noneho mutekereze Imana noneho ubwayo ibona kuri iyi si y'umwijima irimo abantu babi barwanya Imana harimo abantu nibura bakeya bavuga bati turakora ubushake bw'Imana hagati y'abantu batamushaka binezeza Imana cyane nta kintu cyiza nk'Imana kubona uri mu bushake bwayo muri iyi si irwanya Imana nta kintu cyiza nk'Imana ibona ushishikajwe ufite ishyaka ry'ubushake bw'Imana muri iyi si imeze gutya nta kintu cyiza nko kukubona uhamya Yesu mu bantu bari kumutuka nta kintu cyiza nko gukoresha social media ubashe kugeraho ugahamya Yesu ukavuga ubwiza bwa Yesu ukavuga urukundo rw'Imana ukahamagara abantu ngo baze kuri Yesu bamuhungireho ukabwira abantu kwihana no kwizera umwami Yesu ukabivuga mu bantu uzi ko batabishaka uri gushyira ubushake bw'Imana mu bikorwa muri iyi si itabushaka uri gukora ikintu cyiza Yesu yajya mu ijuru yavuze ati ngiye kugenda ngo ngiye kujya mu ijuru ariko mugende mubwirize abantu bose ubutumwa bwiza abazabwemera muzababatize mu izina rya Data wa twese n'iry'umwana n'iry'umwuka wera hanyuma kandi muri kubabatiza muzabigishe kwitondera ibyo nababwiye byose ati ndi kumwe namwe iminsi yose ndakumeruka y'isi mu buryo bw'umwuka mbese ati muzamwikora mujya gusema ariko mu buryo bw'umuzamuze ko ntahari mu kwizera ariko nyine nzabona hari koko ariko ntimuzamundeba n'aya maso mufite yanyu ariko nzaba mpari ariko byose muzajya mukora icyo kintu urumva niryo tegeko mbasigiye urumva murishyire mu bikorwa itegeko ry'umwami gukora ubushake bw'Imana iyo tubagaze mu nshingano duhamya Yesu tuba duhagaze mu nshingano twasigiwe n'umwami Yesu ubwo rero mu yandi magambo Yesu ari nawe avuga aya magambo yaravuze ati ibyo Imana ishaka bibeho hano mu isi nk'uko no mu ijuru ariko biri yabayeho nk'umarobesha avuga ati mu ijuru ho rero shaka ntabwo bizahari cyane ko bahora bakora ubushake bw'Imana nk'uko bakora ubwo bushake bw'Imana mu ijuru no muri iyi si tujye tubareba tubone muri kuwushyira mu bikorwa iri jambo rero katurizane kuri wowe mwene data uyu munsi tekereza ibyo wiriwemo cyangwa se tekereza ibyo warayemo bitewe n'amasaha uko ameze urabona bashyize mu bushake bw'Imana ibyo Imana igutegerejeho Imana ishaka kukubona uri mu gukora ibyo yabaye ubwayo iri gukora kuri iyi si niyo mpamvu Imana yadushyizeho nyine nkaba ambasaderi kugira ngo dukore ubushake bwayo hano kuri iyi si kuko Imana siyo izaza kubwiriza abantu Imana siyo izajya gufasha abakene gutya ntuhereza amafaranga cyangwa ibyo kurya Imana siyo izasura abarwayi ni wowe uzajyayo Imana siza muri iki gihe cyaguma mu rugo cyangwa se igihe cya covid Imana siyo izajyana ibiryo mu ngo zishonje ni wowe uzabijyana Imana siyo izarengera abagomba kwicwa ahubwo ni wowe uzavuga uti nyaboneka abantu nyaboneka birengana Imana siyo izavugira
abatagira abatagira kivugira ni wowe uzabavugira Imana yadusigiye umukoro nubwo ariyo idukoresha ariko nitwe maboko yayo nitwe maguru yayo nitwe maso yayo mbese duhagarariye Imana kuri iyi si none iyo utekereje mwene data iri jambo tujya no gusoza urumva uhagaze mu nshingano z'ubushake bw'Imana kuri iyi si urumva uri gukora iby'Imana igutegerejeho kuko umuntu wese wakijijwe umuntu wese ukijijwe ntabwo akizwa hatari impamvu haba hari inshingano haba hari ibyo ushinzwe haba hari ubushake bw'Imana ugomba gushyira mu bikorwa kuko ibyo ngiye nkora uyu munsi cyangwa se nzakora n'ejo si byo byawe wowe ufite ibyawe nanjye mfite ibyanjye ubushake bw'Imana buri mu buryo butandukanye hari abazabwiriza hari abazafasha abakene hari abazasura abarwayi hari abazahumuriza abababaye hari abazakomeza abageze mu ntege nkeya hari abazagurutsa baguye hari abazakora imirimo itandukanye ibyo byose ntibikorwa n'umuntu umwe tubikora dutandukanye ariko kubera ko ubushake bw'Imana Imana yabushyize mu bantu batandukanye kugira ngo tubushyire mu bikorwa uyu munsi iyo utekereje usa nk'aho ikintu wakoze cyerekana ko ubushake bw'Imana wabushyize mu bikorwa iyo urebye muri iyi minsi uko uhagaze uri kubona uri gushyira mu inshingano Imana igutegerejeho mu bikorwa ubushake bw'Imana Imana iri mu ijuru ariko igutegerejeho ko ukora ubushake bwayo hano kuri iyi si ukora ubushake bwayo mu rugo iwawe ukora ubushake bw'Imana mu kazi ukoramo ukora ubushake bw'Imana aho ugenda mu mabisi ukora ubushake bw'Imana aho wiga ukora ubushake bw'Imana mu bucuruzi ukora ubushake bw'Imana mu itorero usengeramo ukora ubushake bw'Imana mu murimo wayo rwose Imana ikubone uri uhagaze mu nshingano Imana yashaka kukubona uhagaze mu bushake bwayo hano muri iyi si nk'uko bikorwa mu ijuru Imana yashaka kutubona natwe hano kuri iyi si tubihagazemo neza turi gukora ubushake bwayo turi guhesha Imana icyubahiro turi kubivugaho aho abantu babuzwa kubivuga yenda turi kwamamaza izina rya Yesu mu gihe abantu badashaka ko tumuvuga ubushake bw'Imana mwene data kuri wowe isuzume urebe uko uhagaze aho nta bisinziriye nta bushake bw'Imana busa nk'usinziriye mu muhamagaro wawe aho ntiwahamagawe ukaba wicariye kandi warahamagawe kugira ngo ukore ijambo ry'Imana ni ryo rivuga ngo imbwa itamoka ngo nta kibimaze nta kimariye shebuja kuko niba abajura baje kwiba shebuja ntimoke iyo mbwa ishatse iba nta kiba abimaze ubura mureke tumoke turi imbwa z'Imana tumoke kuko imbwa zitamoka ntabwo zimariye shebuja nta mumaro wazo ni zo gukonsoma gusa nta mumaro iri jambo rirakomeye kuko ubushake bw'Imana ku isi ngiye ryanankanze kuvuga ngo ubushake bw'Imana ku isi bukorwe nk'uko bikorwa mu ijuru biragoye biraremereye kubera ko mu ijuru bakora ubushake bw'Imana uko bisi bamarayika bahora bayiramya ibizima bine bihora ngiye kubita imbere yayo biba ngo urera ubudatuza ngo ni ubushake bw'Imana mu ijuru icyubahiro cy'Imana iragihabwa pe iragihabwa kuvuga rero ngo natwe mu isi tubigenze uko umunyamwuka niwe wabyumva usenga by'ukuri niwe uri kubyumva kuko ubushake bw'Imana mu isi y'iki gihe ariko twahawe impano kandi duhawe impano zitandukanye birasaba ko tuzikoresha neza nk'uko twazihawe wahawe kubwiriza abwirize wahawe kuririmba aririmbe wahawe gusenga asenge wahawe guhanura ahanure wahawe gufasha abakene abafashe wahawe gusura abarwayi abikore yishimye wahawe gusura abafunzwe ajyeyo yishimye impano zose Imana yaduhaye tuzikoreshe niko gukora ubushake bwayo kandi tubikore tubikunze tubikore dukunze Imana
tubikore tunezerewe tubikore duhimbaza imana n'umutima utaducira urubanza nta bindi biri mu mitima yacu nta bindi bibyiganiramo nta bindi bibihishemo nta bindi turi gukinga imana nta bindi turi gukora ku mpande bitari mu bushake bw'imana imana mu byukuri ibyo dusaba gukora nta nubwo biremereye cyane gusa nuko nyine tugeze mu minsi ya nyuma ariko mu byukuri ubushake bw'imana ku isi burashoboka birashoboka ko tubukora birashoboka pe birashoboka ko tubukora imana ikanezerwa imana ikishima ikavuga ati bano bantu mu byukuri bari mu bushake bwanjye bari gukora ubushake bwanjye malgré uko ibintu bimeze uko isi imeze uko babayeho ariko baragerageza baragerageza gukora ubushake bwanjye babihagazemo neza bari mu nshingano bari gukora icyo nasize mvuze imana idushoboze imana idufungura amaso tubone ibyo gukora imana idushoboze imana itwambike imbaraga kugira ngo tubashe gukora ubushake bwayo birakenewe birakenewe imana ikeneye gukona uri mu bushake bwayo igihe cyose ijambo uvuze rirakomeye ati kuko ukora nk'uko bikorwa mu ijuru bishobora kuba bigoye ariko nawe yarabivuze ngo ibyo ushaka bibeho mu isi nk'uko biba mu ijuru kuko bikorwa mu isi ni mu isi nyine nk'uko bikorwa mu ijuru ni mu ijuru ariko byose bipfa kuba ubushake bw'imana turacyambaye umubiri mu ijuru ntabwo bafite umubiri nk'uyu yego turacyari mu isi mu ijuru ntabwo bari mu isi bari mu ijuru ariko uko turi mu isi nyine tukore nk'uko kondisiyo zo kuba mu isi zimeze cyane ntabwo tuzasabwa ibirenze ibyo twashobora ariko tugerageze uko imana ikwitegereje igihe cyose ibona uri mu bushake bwayo ahangaha kubukora mu isi nk'uko bukorwa mu ijuru imana iratuzi imana iratuzi izi na kondisiyo bukorwa mu isi n'uko bukorwa mu ijuru byose imana izi kubimanajinga izi kubigenzura kubera ko reka mvuge ikintu kandi imana imbabarire cyangwa se inabyumve wa mugani igiduha ni imbaraga mu by'ukuri Lusuferi yari mu ijuru ayigomeka ashaka kubuza ubushake bw'imana gukorwa imana iramuca imucira he ku isi aha turi mu by'ukuri imana iyo tubona dukora ubushake bwayo ahantu satani yaciriwe nayo irabibona ntabwo byoroshye ntabwo byoroshye niyo mpamvu dusaba imana ngo igitwambike imbaraga igitwambike imbaraga tubashe gukora ubushake bwayo kuko turi ahantu nyine yanaze satani amaze kwigomeka mu ijuru amaze kubangama noneho yaje kubangamira isi rero imana rero twambike imbaraga ntabwo ugira ikibazo aho dukora ubushake bwayo imana irahazi izi aho turi yego ubwo ngubwo iyo tubukora nyine turi aho ngaho izi izi uburyo bibara ikabiha agaciro kabyo bigahana n'uko abari mu ijuru nabwo babikora bari mu ijuru nyine turi muri kondisiyo zitari zimwe ariko twese turasabwa buri wese aremerwa bitewe n'aho ari gukora ubwo bushake reka dusenge mana turagushimye kuko ijambo ryawe ryiza iri ni ijambo rikomeye mana dusaba gukora ubushake bwawe kandi nibyo tugomba gukora ubushake bwawe kuko mu ijuru burakorwa kandi uko bikwiriye kandi ashaka ko no mu isi dukora ubushake bwawe kuko nizo nshingano waduhaye kuko turi ba ambasaderi hano ku isi hari byinshi bibangamira ubushake bwawe ku isi ibyo rero nibyo dusabwa guhangana nabyo twe tugakora ubushake bwawe mana urabizi ko bigoye ariko dusabye imbaraga ziva mu ijuru zitubashisha gukora ubushake bwawe mana turakwinginze kugira ngo utwambike imbaraga uduhumure amaso uduhe ubwenge mu gihe nk'iki mana uduhe ubwenge bwo kumenya igikwiriye kugira ngo tubashe gukora ubushake bwawe twambike imbaraga rero udushoboze mana udushoboze gukora ubushake bwawe kuko tuzi ko nyuma yabyo ingororano zirahari urakoze rero bene data mwumvira ijambo ubashoboze gukora ubushake bwawe bene data mwumvira ijambo ubashoboze gusobanukirwa n'ubushake bwawe kugira ngo aribwo bakora abantu bakwitiranya ibintu mana abantu basobanukirwa n'ubushake bwawe aribwo bahitamo aribwo bakora ngo icyubahiro kibi cyawe mana urakoze kugiye guherekesha ijambo imbaraga zawe birimo n'ibitangaza bigakoreka abantu bagahitamo ubushake bwawe ni ukuri isi yose ikamenya ko uriho kandi ko ugororera abagukunda urakoze rero ngaho tuguhaye icyubahiro byose tubisabye mu izina rya Yesu amen amina imana ibahe imigisha mu izina rya Yesu amen amen